No ufite ni babiri. Yego man. Kubera ko muze kabisa nta cyemezo. Mugisha, urihe kongeza iwanyu nkakubura man? Urabona ko arasa n'uri guhunga biriya bintu. Man, wakwihangana ukaba untegerejeho gato man, ihangane rwose ndaje. Man, yasungu bagiwe gahunda dufitanye, banguka bro. Kandi ndamuhamagaye. Se Tumuhurizeho. Bro, ntacyo, reka nze. Jacques, we Jacques, Jacques. Bro, what happened? Uyu ni Jacques nsanzwe nzi, byagenze bite? Ngende kwibaza ikintu cyaguteye ibi bintu man. Byagenze bite? Ibiki se man? Ubundi se wageze aha ngaha yihari? Oya bro, ntabwo ndi kubyumva, gerageza umbwire kabisa. Byagenze bite? Njyewe sinzi Jacques ndi kubona ubu ngubu, niwe Jacques nari nsanzwe nzi, niwe Jacques w'inshuti yanjye. Ubu numiwe pe, ndi kubona wanangaje. Byagenze gute bro? Ni ibiki se? Ubundi se wageze aha ngaha yihari? Bro, ntabwo byumva, gerageza umbwire ni iki cyabaye cyatumye ibintu bigenda kuno. Bro, nkubwije ukuri, nanjye sinzi uko byagenze. Bro, ntabwo uzi ukuntu byagenze, yewe ntabwo mbyiyumvisha neza ku buryo ki winjira ukaza ukanywa ukanibagirwa no gukinga ahantu waje winjira, ntabwo byumvikana pe. None se man, ubundi ndakubwiye ko ibi byose byambayeho? Njyewe naje nk'ibisanzwe nk'uko naza nje kureba inshuti yanjye, kandi wibuke yuko twari dufitanye gahunda uyu munsi, naje nje kuri ya gahunda twari twavuganye, niyo mpamvu yatumye nza, ndangije nsanga ndebera ni ukuri kose, gusa mba numiwe. Igora ubanguka udakererwa se? Ntuze kwibagirwa amafaranga uyatanga imbere yo kugera muri class, bataza kugukura muri class. Ariko nizeye ko nakubereye umutwaro. Umbera umutwaro se gute? Ntukavuge amagambo nk'ayo ngayo. Numenye ko kwita ari inshingano zanjye. Nahise kuki nta muntu ufite ugushyira mu nshingano? Mwese bakatwitaho turi babiri ko ntabahari, rero ngomba kukwitaho ntitaye ko hari undi uri umfite mu nshingano ze. Nahise ari amafaranga yakuye ko ari menshi kandi nkaba nabonyeyo n'andi wasigaranye. Masika, ko mbona utameze neza? Mfite ubwoba. Ubwoba bw'iki? Ntabwo nashakaga gukora ibi bintu. Nanjye ntabwo nabishakaga, gusa n'andi mahitamo nari mfite. Ushobora kuba ufite ubwoba ko wenda nari bukwishyure, gusa reka mwishyure mbere wenda. Shyiramo nimero zawe n'abantu ubona ko nkohereza. Serivisi za hano rero zigenda gakeya, ubu ushobora gusanga naho twaba twateguye ko twajya ugasanga hadashashe, gusa narangije kohereza, wareba ko bikugezeho. Byaje. Masika, masika, masika! Utansubije ibyo nakubajije. Harya umbajije ngo iki? Ariya mafaranga wayakuye? Turaza kubivugana aho uvuye ku ishuri, ahubwo banza ujye ku ishuri udakererwa. Bro, mbabarira umbwire, none se byapfuye bite musaza? Wasanze atari isugi? Bro, listen to me careful. Sha simbizi. Gusa nakwiye kuba narakumviye tu. Ibyo ndabyumva. Kuba utaranyumviye ibyo reka tube tumere nk'abantu babyirengagije. Ariko gerageza umbwire muri make byagenze biti. Urumva umwana nta kibazo. Nari nangiye kumukorakoranya mushyire muri moto. Mu by'ukuri ni umwana mwiza. Uzi ibyakurikiye. Man, musaza mbabarira wingora, gerageza umbwire cyangwa umbwire niba utambwira nitahire nigendere. Okay. Jacques, koko umwana mutoya w'uruhinja nk'uyu nguyu nta soni? Umva guhera ubu ngubu izina Fine uhita uryibagirwa, ntuzongere no kunyandikira na nimero yanjye uhita uyisiba. No honey, nothing happened. Ntacyo cyigeze kiba hagati yanjye n'uyu mukobwa hano. Please. Umva ugize Imana ahubwo ni njyewe ukubonye, ubwo uzi yabundi baba bagufunze. Ntuzongere kumvugisha, sinzongere kubona nimero yawe mpamagara. Ni wowe, ni wowe, ni wowe ubikoze. Nese njye nakoze iki? Ni wowe uneje Fina. Nta kintu nari nzi, nta n'ikintu twapanze. Ntabwo reka ngusubize n'amafaranga yawe nigendere. N'ubundi ntacyo naba nkiramira yareke. Bro, ubu koko nibwo maze kwemera neza ko iby'abapfu biribwa n'abapfumu. Gusa ikintu kimwe nshimira Imana, at least ubu ngubu ukuyemo isomo kandi rikomeye. Bro, ibyo uvuga ubwo urabizi cyane. Irihe somo? Isomo wowe uri kubyumva? Isomo ryo kwangwa na Fina. Uzi ko ubu ngubu nta namwe namuhera, ubu nagiye kure yiwe. Ibyo uri kubyumva bro? Muvandi, cyakoze reka nkubwire, ndabona utameze neza. Ukuntu umeze rwose ntabwo ari ibintu ubona bishimishije. Gerageza ugende wiyiteho, ujye muri dushe ukarabe, dore na hangover yakwishe kubera ibi bintu wiyahuje. Wenda nurangiza kwitegura uraza duteke agasosi turebe ko wakongera ukagaruka ibuntu, kuko ibintu rwose ntabwo ari sawa ku muntu w'umusore. Mani, gusa kinze kuri ibyo byose sha ndumva ndi imbwa pe. None uratutse uvuga ngo uri imbwa, ibyo byose ni ibintu bibaho kuba uri imbwa. Ari ibintu utarimo kumva. Listen to me. Ibintu njye nakoze numva ko bizatuma Mutoni Fina amubona. Reka nkubwire. Fina abo wanjye nibyo bitumye njya kure. Ubu nta nawe namuhera. Urimo kubyumva? Reka nkubwire. Man, ngo nyumvira ni ukuri kose ikintu gitumye nawe utekereza kuri imbwa, umuntu w'umugabo. Iryo ni ryo somo rikomeye ukwiye kuvanamo hano hantu, kuba usigaye wibona nk'imbwa. You know? Gusa mbashije kumirwa muvandi, gerageza ugende ukarabe witegure umere neza ugaruke tuganire. Ndizera ntashidikanya ko turi buze kubona igisubizo kandi kizima. Genda. Bro, reka ndebe ukuntu nakora akadusha. Genda. Ego. Gusa ubwo siko wa munsi nakubwiye ngo unyohereze amafoto yawe ukabyanga. Cyangwa ntabwo wabonye message yanjye. Sha ntabwo nigeze nyibona. Surumva nayibona nkareka kuyakoherereza koko. Usigaye umbeshya. Oya sheri ntabwo Usigaye umbeshya, nzahita nshaka undi mugore. Si ubwo wabikora. Ntabwo nari nayibonye pe. Okay, nanjye nayibonye ko utayibonye. Ariko nari nkiri kubishidikanyaho. Oya ntabwo nayibonye. Umva ibintu wakoze birarenze. Ahubwo siko byose ntabwo nari nzi ko biri bugende kuriya. Gusa nyine merci kubera ko wabikoze. Oya sheri none se n'ubundi nabyikoreraga. Okay, bro wawe arahari? Oya Ntawe uhari, yagiye kugura umugati, ntawe wari uhari. Ahubwo se buriya masika ntabwo muri bubipfe kubera biriya bintu byabaye? Oya, twari kuzabipfa yaba yarambonye nyine kuri kariya kabari, ariko ntabwo yigeze ambona. Tuzahura nyine mbimubaze bisanzwe, mugire nk'umuntu utabizi nyine, ntabwo azabikeka. Nzi ko ari byo, uzambwira ko nta kintu na kimwe uzi. Umva cyane rwose, agomba kumbwira ko nta kintu nzi. Umva, nkigira nkaho nta kintu nzi, nta n'icyo nabonye. Ntabwo yabera bukwa rwose. Usa neza. Yego. Muri iyi minsi noneho sinzi uko bimeze. Reka n'ubusanzwe ndakuki. Ese icyo utambwiye ibyawe wa wundi wawe Jarike? Jarike, umva sha mana, cyokora Jarike nawe ni ugushaka agakino tumukina. Oya, bya Jarike biroroshye, tuzamukina kandi bizarangira. Oya, bizarangira. Bizarangira. Sha nanjye nari nkukumbuye cyane. Ariko noneho.